nari naryamye bampamagaye bambwira ngo ngwe nujye kure umugabo waharyamye yapfuye byonyine nta kindi nzi uko byatangiye harahagana he mwamusanze ku kagari ngo umugore we yamucaga inyuma ngari nacyo gituma yatumye yiyahura Satanu n'iminota 35 n'amasogonda 15 nibwo tugeze mu rugo aho nyakwigendera yaracumbitse we n'umudamu we batangaza ko bari bahamaze igihe gito bahacumbitse ariko umudamu we nanone agasobanura ko nawe yaje gutungurwa nuko inzego z'ubuyobozi zaje zikamubwira ko umugabo we yitabye imana nawe yagera ku biro by'aka kagari agasanga koko umugabo we niho arambaraye ndetse yamaze no kwitaba imana nari ndi mu nzu hano saa tanu n'igice noneho ngiye kumva numva abanyerondo baraje barankumangiye ngo ninze ndebe ibibaye ku mugabo wanjye ntago amakuru uko byatangiye sinkuzi uretse ko nageze aho ngaho nyine yararyamye nsanga yapfuye ntago nzi uko byatangiye nahageze nsanga yabinkwiye naho yabinywe byakiyodanyine naho yabinywereye twasanze binukaho n'icupa binywereyemo yari yabivanze n'ibindi bintu ntago mbizi ikibazo mwe mufitanye ikibazo twari tugifitanye ariko ntago cyari gikomeye ku buryo yafata umwanzuro umeze kuriya bamwe mu baturage batuye muri aka gace bo bavuga ko n'ubundi yaba uyu mugore ndetse n'uyu mugabo batari basanzwe batuye inaha dore ko bari bahamaze iminsi ibiri ariko ku makuru bumvaga ku makuru yacicikana nuko ngo icyatumye uyu mugabo yiyambura ubuzima ariko ngo umugore we ngo n'ubundi yarasanzwe amuca inyuma n'abandi bagabo akaba aribyo byaje kuba imbarutso uyu mugabo akaba yakwiyambura ubuzima dore ko ngo yaramaze n'igihe kinini abigambirira kuba ngo umuntu wiyahuye yawe kubera umugore we yajyaga muca inyuma yaje asanga bamwe baramukwakwanya umugabo yanga kubyihanganira ahita agenda ahita yifatira ibinini byiwe bamutereye basanga umuntu bajyana kwa muganga basanga yanyweye ibinini kubera ko muri iki nteko icyaha cy'ubusambanyi n'ubushoreke n'umucyo bimeze nabi uvuga ko ngo yiyahuye azira umugore we ngo yizize umugore we wasambanaga ariko bakaba bavuganye kuri telefoni umugabo amubwira ati uyu munsi ndiyahura umugore rero abigira ashyeshye wenda azi ngo wenda umugabo arabeshya ngo yanga ubwo bakuntwaye ngo ndiyahura icyo kintu icyo yambwiye ngira ni blague nk'uko twari dusanzwe tuganira kuri telefoni rero nagize ngo ni blague nibwo bampamagaye izo saa kuko nsanga yabikoze abantu bagira ibitekerezo bitandukanye iyo afata umwanzuro wo kutiyahura wenda bikaba ngombwa agahunga umugore agashaka haba n'umugore nawe akabukwe abaturage babanaga na nyakwigendera muri iki gipangu bo bavuze ko n'ubundi uretse kuba yariyahuye ariko binavugwa ko ngo yabanje gukubitwa n'abataramenyekanye nk'uko bari kubigarukaho uyu mugore twabanaga no twigira mu kazi ngira ndi mama muba hano ariko mu masaa mbiri twaje kumva induru iri kuvugira hari impande y'igipangu cya nyir'ibyondo ariko hari hari abantu benshi bamukubise pe baramwe batarakaboko abandi batarakagari bamujyana ku kagari turakomeza ku kagari tugeze ku kagari bamwe ati ni umujura yaragiye kwiba ngo ni umujura nyine havamo umugore umwe witwa Mutuyu utuye hari aravuga ngo hoya ngo uyu mugabo ntago ari umujura ngo ni wa mugore wa mu gipangu hari akwa nziza bakamubwira ngo hoya ngo ari kwigagaza ariko nyine tukabona ni umuntu nyine uri guta inkonda ngo ari kwigagaza bakamwegura ngo niyicare ngo ari kwigagaza nuko amwe baravuga ati mugende mubwire wa mugore aza arebe umugabo we bari kumukubita nje sanga umugore nyine yasinziriye nka saa tanu saa sita nibwo baje baratubyutsa babwira uriya ngo naze ngatwinkira umugabo we ngo yapfuye uyu arababaza ati se byagenze gute ngo wowe zanishuka ngo ibindi urabimenye ugezeyo nuko mbize abamukubise hari abo mwamenye ngiye ko yandi mushinaha ntago nabamenye aya makuru kandi yaje kongera gushimangirwa n'umuyobozi w'uyu mudugudu aho avuga ko nyakwigendera koko ashobora kuba yiyahuye dore ko uretse imiti bamusanganye ubwo bamugeragaho nk'inzego z'ubuyobozi banasanze mu mufuka we harimo agapapuro kariho inyandiko igaragaza ko ari gusezera umugore we kuri ubu agatangaza ko inzego zibishinzwe by'umwihariko zirimo iz'umutekano zikomeje gukora iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera nitwa Kanamugire Jean Claude yobora umukuru w'umudugudu wa Minago ariho uyu nyakwigendera yagize gute yaguye ariko mu by'ukuri uyu muturage ntabwo yaramaze iminsi myinshi mu mudugudu wacu ariko ikimenyetso nyirizina cyo kuba yapfuye uyu mugabo ntabwo tugifite kuko
twamujyanye kwa muganga niwe wazagaragaza icyishuye umugabo kigaragaza ko yaba yiyahuye nuko inzego z'umutekano zagize gute zarebye mu myenda ye zigasanga nta ndangamuntu afite cyangwa umva gisimbura irangamuntu hariho inyandiko yandikiye umugore we yuko amusezeraho yuko mu bibanire yabo ko amwanze n'ibiki byose ubwo rero ibindi twabiharira kwa muganga niwe bamikisha umuntu ubwo n'inzego z'umutekano cyangwa se zaribu nawe ziragira gute zirakora iperereza kugira ngo zigere gute zibashe kumenyekisha uwo muntu uyu mugabo bivugwa ko n'ubundi yakoraga akazi k'ububaji umunsi ku wundi yari mu kigero cy'imyaka 35 twarenze tuva hano amakuru avuga ko ari mu bitaro ndetse by'umwihariko n'inzego zishinzwe iperereza ribu bakaba bari batangije iperereza ngo abashe kuba hamenyekanye icyamwishe nyirizina Nitwa Umuyange Jean Baptiste iyi ni BTN TV mu karere ka Gatsibo. N'abaturage batuye mu mudugudu wa Bisagara akagari ka Bisagara umurenge wa Mushikiri mu karere ka Kirehe baravuga ko bacibwa amande mu buryo bunyuranyije n'amategeko aho bavuga ko urwego rukuri serivisi ruca amande ruzwi ku izina rya ngari rubaca amande ariko ngo ayo bahabwa kunyemeza bwishyu zabo ntahure nayo bishyuwe. Ibyo basaba ko ubuyobozi bw'umurenge wa Mushikiri bwakurikirana iki kibazo kigagosuka nk'uko babyivugira ngiye kubera ko nta bushobozi nari mfite bwo gushombesha imodoka amabuye nasize nayashombesheje igare mfata abantu ba mu musada shomba imodoka imwe n'igice banza banca amande y'ibihumbi 20 yakuraga mu isambu yanjye iri hano bita Rwabayaga noneho hari n'undi musaza w'inshuti yanjye bitaga Rivenari Gahimbi Mukondo Gahimbiri ama aranyongerera ngakira andi mabuye ujye kongera kuyifite njye na ya musabye yego ubwo kuza banca amande y'ibihumbi 20 ambo ayo mafaranga bamaze kuyaguca ngo byagenze gute gitase n'amafaranga batanze wabonye bihura ntabwo byahuye bandeka banyoherereje kuri mishaje ibihumbi 10 ibindi 10 nabyo nigeze mbona twebyaratube ntumva ngo bamuciye ibihumbi 20 yaje kunguranya ibihumbi 10 ni 20 niyo waje gufata hano ubwo baragenda none ariko baza hari umugabo uri kuruzenguruka hano mu midugudu acunga hano ngo abantu bafite batanye nk'igiti cy'urugo ubwo yagufasha abandi arakubwira ngo ni senkane ariko iyo mwumvikanye umama nk'ibihumbi 20 cyangwa 10 akagenda igiti cy'urukwi cyangwa agiye nko gusana nk'ikiraro inka yamenye umuyobozi w'uyu murenge wa Mushikiri Madame Josette Umunyana ubwo itangazamakuru ryacu ryamaraga kuvugana n'abaturage tukumva ikibazo cyabo twese tuvugana nawe itumugezeho iki kibazo maze tumubaza icyo biteguye gukora kuri aka karengane gakorerwa aba baturage yahise dusaba kumuha imyirondoro y'uyu muturage kugira ngo akurikirane iki kibazo gikemuke urumva kugira ngo ukurikirane ikibazo nuko waba wakimenya abo bantu babikubwiye kuko bafite ikibazo kandi bagomba gukemurirwa kandi ni nako kuri so sinzi ikintu twafatanya kugira ngo umuntu amenye ngo ni bande turabafasha iki kuko nicyo numva nubwo hari ibyakozwe ariko umva haracyarimo stiri n'ubundi kibazo kandi kigomba gukemuka no guhabwa umurongo cyangwa no kugira ngo dukumire n'undi muturage ye kuzahura n'ibyo n'abandi bahuye nabyo wamufashije kugira ngo umuntu amufashe gukurikirana ubwo urumva wenda uwo yaba ahuye n'icyo ejo ugasanga ari n'undi uhuye n'ikindi wenda twebwe urumva hari amakuru tutamenya kandi abaturage bacu bakarengamira kandi ni inshingano zacu kugira ngo tubafashe kuko nizo nshingano zacu ntabwo rero umuntu yakwishimira ko umuturage hari ikibazo yahura nacyo kandi agitewe n'umukozi uyoboye kikarangirira aho ngaho rwose aba baturage bakaba bakomeje gutabaza ubuyobozi bwite bwa leta kuri iki kibazo cy'urwego rwa ngari rusanzwe rubaca amande ariko bakavuga ko ibyo rukora atari byo eko bakikosora bakareka kwiba leta ndetse n'abaturage Gatera Alphonse BTN TV Iburasirazuba bw'u Rwanda aba baturage baravuga ko muri iki gice cy'umudugudu wa Nyiragaju batuyemo ngo leta igende hashyira ibikorwa remezo bitandukanye birimo amashanyarazi ndetse ikanahatuza abaturage ibavanye mu bice bitandukanye ahashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga gusa ngo muri iyi minsi aba baturage barimo gutungurwa no kubwirwa ko nta burenganzira bafite bwo kubaka ahantu bitewe n'igishushanyo mbonera dore ko ngo niyo ababyeyi bahaye abana babo b'abasore ibibanza batemererwa kubyubaka ubigerageje agahita asenyerwa abana batatu bashobora kubaka
none bari kubasenyera ngo ntibakubaka dore nkuye yari yayujije baraza bishira hasi ni hohotego rwose mu buhe buryo mu buryo nkubona muhaye isamba hangaho aka kabanza ninjye wakamuhaye ntabwo baje ngo badusobanurire ntibari banaze ngo badusobanurire uretse urugo mu gusabaza ngo bimukore ntabyo habwe ibyo rwose bigeze batubwira ngo ni mu mashamba cyangwa si ngo ni mubiza leta niyo yatwobakiye ubwo bemeza ko tugomba kuhubaka abandi baturagire rero bati none kuki bariya mwabubakiye hariya kuki mwe mudashaka kugira ngo twubake natwe icyo kibazo nicyo twibazaho hari abaturage bagiye bavana mu biza baturutse hirya no hino hirya mu misozi baraza babatuza hano muri Nyiragaju ariko twebwe iyo tugiye kubaka baravuga ngo hano ngo ntago byemewe ngo no gutanga ibyangombwa byo kubaka ngo ntago byemewe kandi niho twavukiye kandi niho dufite ubutaka tahandi hantu dufite ubutaka wo kubaka aba baturage barasaba ko bajye basobanurirwa mbere y'igihe ibijyanye n'igishushanyo mbonera n'imikoreshereze y'ubutaka kugira ngo batajya babona ibyemezo bibituye hejuru rimwe na rimwe bikabageraho ingaruka zikomeye cyo dushaka kugira ngo umudukore ubuvugizi hari igihe nk'umuturage wahangaha wenda wahavukiye cyangwa se ari umusore cyangwa se ndari n'umugabo ariko akaba nta handi hantu afite ubutaka wo gutura twese ntago dufite ubushobozi bwo kugura ibibanza ntabwo twese dufite ubushobozi ahubwo mwatuvuganira tukareba ikibazo cyaba kiri ahangaha kidashobora gutuma abaturage bubaka ngo bature dufite ikibazo dore nk'ubu abantu bafite intuza ibibanza muno bose abahano hirya mu biza kandi naho ntibashaka ko bahubaka none barajahe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busogo Ndayambaje Karima Auguste yavuze ko uretse ibice bigaragara nk'ibikunze kwibasirwa n'ibiza aribyo bitemewe kubakwamo naho ubundi mu bice bisigaye by'uyu mudugudu wa Nyiragaju ntabwo bibujijwe kuhubaka ariko ngo hari uko igishushanyo mbonera cyasohotse cyabigennye gusa ngo hari abaturage batarabisobanukirwa neza hagati aho ngo ubuyobozi bukaba bugiye gukomeza kubegera no kubasobanurira ibijyanye n'igishushanyo mbonera ndetse n'imikoreshereze y'ubutaka ari by'umudugudu wa Nyiragaju siko bitemerewe guturwamo hari ahemerewe hari n'ahatemerewe bitewe n'imiterere y'ubutaka ndetse n'igishushanyo mbonera icyo giteganya kuri ubwo butaka ko ntabwo igishushanyo kivuga ngo niba kivuga ngo ahantu ntabwo hemerewe guturwa ntabwo bivuga ko amazu yose ahari ako kanya ahita asenywa ntekereza ko twarabasuye kandi twaranabibasobanuriye tutabisobanukiwe tuzongera tumwegere tumusobanurire ni uburenganzira bwabo kugira amakuru ku gishushanyo mbonera giteganya ku bijyanye n'imyubakire cyangwa n'imikoreshereze y'ubutaka ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze umuyobozi wa Nsengimana Claudien yavuze ko iki kibazo atarakizi hagati aho ngo akaba agiye kugikurikirana kugira ngo gihabwe umurongo kandi hakurikizwe amategeko nta muturage ubirenganiyemo ubwo ntumvise ariko mu buryo buri rusange hari icyo tugomba kumenya hari igihe abantu baba baratuye kubera ko nta mabwiriza y'imiturire cyangwa se ugasanga nabo batuye ibikorwa remezo ntibihagera niba rero umuntu ari ahantu igishushanyo mbonera cy'imiturire cyangwa igishushanyo cy'imiturire cyangwa kikagaragaza ko hagomba guhingwa amashyamba haragwaho amashyamba cyangwa se hagenewe ubuhinzi nyine bwo nuko nguko biba byabonye abari muri icyo gice baba basabwa kubahiriza ayo mabwiriza noneho umwana we akamufasha urubyiruko cyangwa se abajene bagomba bageze mu gihe cyo kubaka bakajya kubaka ahandi hatahujuje n'ubundi bisabwa hari icyo bagaruka bati ko bavuga ko hatemerewe kubakwa hari ibikorwa amazu leta yihubakiye n'ubundi abaturage bavuye mu manenge kari ahandi hagomba gushyirirwa bwa mukaga kuki leta yahubatse twebwe bikaba bitari gukunda ko twakubaka tunyuze mu nzira zemewe akarere nako karamutse karabikoze ngira ngo nako ntabwo kari hejuru y'amategeko ubwo nako twazakagira inama cyangwa se gukosora ibyakosheje mu bindi bamwe muri aba baturage bavuga ko bidasobanutse kandi ngo hashobora kuba hari ikindi kiba kibyihishe inyuma ngo ni uburyo hari amazu menshi agenda yubakwa muri uyu mudugudu ubuyobozi bubizi ariko ngo yamara kuzura bakagenda basenyera bamwe abandi bakabareka ibintu aba baturage bavuga ko harimo ihohoterwa ruswa ndetse n'akarengane Gaston Nirembere BTN TV.